Yewe, buri gitondo njye gitifu na mudugudu tujye dukubitana imitwe ngo nta mituweli. Ibikenewe n'umunsi ndabifite. Aya ni aya mituweli. Ntabwo mfite. Afite injira hano muri studio bakaguha. Ahangaha se? Ahangaha. Ndashaka agapfukamunwa. Ushaka agapfukamunwa? Eh. Eh, karahari ka original. Agasitari k'aka gapfukamunwa barakita ngo ni akayeyo. Akayeyo? Akayeyo. Reka da, namwe mwazanye y'abazungu, akayeyo. Kiguzi ko byanditseho. Eh, karakaze. Si ubwa mbere mbonye aka ngaka. Apana aka Uza ko ngako kakongera umwuka kwa kundi ngo urakambara ngo ukamanura ngo uri gucenga polisi ngo ako ngako ugumisha aha ngaha uhumeka neza cyane. Boss yanagashaka aka ngaka reka nkambaye numva ariko. Kamaze nkambara. Ako nyine cyari kinzanye. Nanjye kwishyura mituweli. Aya mbega radiyo, mbega radiyo, mbega radiyo. Kwishyura mituweli radiyo. Oh, ngo gutyo uratubireka. Ndigura radiyo. Ubwire ubu se ntuzaremba, urumva ukarwarira iwanyu, urumva utarishe mituweli, urumva amafaranga uzatanga kuza azaba angana. Icya mbere ni amakuru wanjye. Mpaka radiyo aho. Ni amakuru nyine, amakuru muhaye, banza gushyira mituweli. Cyakoze reka bishyire Ufite mituweli. nimero z'irangamuntu? Nimero z'irangamuntu zifite mu mutwe. Njye zigerera mu mutwe. Zana ahubwo nzandike ku gapapuro. Nazirangije njye vuba vuba. Ngende zizi Uri mashini umuhanga cyane, uri umuhanga cyane. Sinzi. Hano dukoresha icyo bita 4G. 4G. Eh, baba biguruka cyane. Kane na G. Kane na G se bisobanuye iki? Hajya amazina yawe? Eh, nako nayabonye mu ndangamuntu. Ni ugucishaho twebwe. Usa ubu ngubu ajya kwivuza bikemeye. Ajya kwivuza bikemeye. Cyane, ni ukuvuga ngo tegereza wowe gato gusa uzajya kwivuza. Ariko nyine yashakaga agaparufe n'umuti w'inkweto. Yashakaga gusura icyaha. Nzabona nasitebye. Ariko nyine ahubwo guhagarara umuti. Ariko Ntari bireka ubufasha. Ntari binda kwandika wowe uzanyishyura. Ariko ujye kureba umwana wawe. Urakoze cyane ahubwo wereka mubwire. Ahubwo se ko numvise cya gihe uvuga ngo hajya ngo ni imibu yakuriye. Hano hari icyo bita coco brand, urumva? Iyi ngiyi. Uzi? Reka turebe uburyo kameze. Coke brand. Coke brand. Boss yari yarayimenyaga imibu yandaga kumwica. Ahubwo ungoreye umuti. Ahubwo Aho mva ubwire. Ugiye guhita uba umukire. Bose warahita akonjesha umushahara. Umushahara. Reka da tuzawusangira rwose nta na musi wanyenjeje. Ni icupa. Ntaribi ntaribi. Nibwo rero. Nibagiwe ni wa muti w'icupa bita Coke brand. Kandi ari nawo ni ingenzi cyane. Ariko se ko wakimpaye gutyo? Bose bari ukuntu bawukoresha. Uyinyereke. Ufata iyi mashini. Iyihe? Ye bayita iki? Ni imashini iyi ngiyi nyine. Ako ngaka. Kaba karimo umuti, uyu nguyu nyine ni wowe wica imibu. Urafata izi feriyeri aha ngaha. Ugakora gake cyane. Ufunga gake cyane. Urumva? Uturuka. Warangiza ugakupura aha ngaha. Ugahita ucomeka muri purizi, ugahita ukanda hano. Ubundi habe ni uzongera no kukuzengereza cyangwa boss wawe umva mubwire ukuntu bimeze, ahubwo uraje ukire kuko boss wawe arahita akongereza umushahara. Ubu ntabwo umuntu uzongera kunkora. Reka reka kugukoraho byahera. None se iyo amazi ashizemo ubwo Byaroroshye ngo amazi ngo yashizemo ni uguhita uza tukaguha ubundi. None ubu ngubu none se aka ni amazi gusa. Ni ukuvuga iyi mashini uzayigumana twe turaza tugahita tuguha ahangaha hari ahandi harimo umuti nyine uyu nguyu. Ni ukuvuga ngo aka ngaka haba harimo mbene aka gacupa karimo amazi. Imibu ikahita ipfa burundu. Cyane. Ubu ntabwo uzongera kubona. Reka reka byahera. Wanakwegera se? Iravana na boss ngende mwemeze. Nawe muhaye akantu k'ubwenge. Iyo studio barakazi. Sawa urugendo rwiza mukiriya. Yego yego DJ. Ejo kwibuka wibuke ubwe n'abandi bazaza kwishyura mituweli. Tuzaza. Noneho mituweli ubu ngubu noneho njye mu mudugudu ngiye kumwemeza ngiye kuzamuca ntambuka neza cyane.